Kukumesa, ndi kukumesera. Yesu we, ndi kumesa. My God, bro. Oh, hell no, man. What the fuck, man? Get your ass. Jesus! Jesus. Wandekuye ariko mwana wa. God have mercy upon us. Ese muze ko mbona uhanye muri hano bimeze bite? Uri mu bice ko mbona ubyutse no ku muryango wanjye. Ndahemye se. Ariko muze buri munsi iteshamutwe genda rirambiwe. Buri munsi mu gitondo muri iki gitondo buja gukora iki? Ntacyo burya abakwe ni mu gisozo, njye ndahennye njyewe. N'ubyo hano wakoraga iki? Se wasaraga se uri umusiramura? Oya. Eh. Harimo ndumva uburyo muri iki gitondo uba utari kubinoza. Eh? Ese umugore wawe yakubwiye ko ntabyo noza? Yakubwiye ko ntabyo nzira? Umva ryereka nkubwiye njye nje kumva nimba ubyutse mu gitondo, nkumva nimba unukira umwana, nkumva njye naguhaye umwana mwiza. None wumvishe iki? Nta kintu numvise. Ubundi wumvaga iki? Ntibikureba ariko wajya umenya yuko uri umugabo ugashyiramo ururimi. Waga umukobwa yahise ukamusubirana. Amusubirana njyewe? Eh. Shabundi umwana wanjye mwa. Madamu. Uramuhamagariye iki? Muguye musubirane. Karikuwe nta nubwo wagira ibanga. Ibanga se ryo buri munsi ukwezi amezi imyaka irashize. Aho ibintu byo ntabwo uzi ibintu bita Reka ze muguye mu. Aha ntabwo uzi ibintu bita gutora ubu. Eh, wari uje gutora ubusore rero. Bukakumarira iki? Bro, mumeze mute rero? Twari tumeze neza nyuma yo imbere y'uko uza. Uyu munsi rero guhera ubu nje kuba Yego yaho wabaga habaye iki? kugira ngo njye mbagira inama. Ujye utugira inama. Ndimo ndabwirirwa nkanaburara kubera kubura untekera. Biroroshye. Umukobwa wawe aza yikorera byose. Ese wamwirindiriwe ndamujyana se ajya kugaburira ibidari? Madamu. We madamu. Uramuhamagarira iki? Muguye ko ndambiwe agasuzuguro kawe. Umumere. Kuba ndi umukwe wawe nagusobanuye kubyuka unsuzugurira. Ntabwo ngewe mushaka. Nshaka kuba hano ukantungana n'umugore n'umwana wanjye. Reka zibyo tubivugane. Madamu. Muhamagara ryari? Madamu. Ese ko numva murimo muratwana? Eh, papa nawe uri hano. Komera mwana we. Komera. Nakusha yewe yewe mwana wanjye we uri mwiza urakuzi njabara hanyuma kucyamenyera abantu turi kukangurangiye ukankoraho. Ariko madamu wanyinjije uyu mwanda ngo ni Iki? Papa ni umwanda. Ataha umwanda. Sungu ubu niba ubona ko papa ari umwanda, Umvira runo wowe rugo. iki imbere yawe? Hakubise bibibona yuko njye mbabaje. Mbwira, niba ubona ko papa ari umwanda, njye ndi iki imbere yawe? Kwitwa umwanda. None wowe ushimishwa ko buri munsi aza guhena ku muryango wanjye ngo aje gutora ubusurira? Ubusurira se ni ibiki? Mubaze. Ibi ntabwo njye mbyumva gute? Iki mwana we? Ukifata ngo papa ni umwanda imbere yanjye. Mwese ubwo ujyana akahe gaciro Bakeneye mama? no kuza kuba hano. Njyewe ndashaka nese mwana we. N'ibi bikote binuka birimo inda. Ngawe nyumvire. Sinzi impamvu uri kubifata gutyo. Ese kuki unyanga? Papa, kuba Kuki wahindutse? Ko wahindutse ehehe. Wimena amatwi. Wimena amatwi. Njye ndumva papa kuba twamwitaho nta kibazo. Ngaho najye mu gikari mvugane nawe. Twamwitaho. Najye mu gikari hanyuma mvugane nawe. bigatungana. Uvuga n'iki? Tuvugane niba bishoboka kugucumbikira. Ese aho Papa ugiye mu uzacumbikira gikari nta kibazo. umwana wanjye nta nubwo kiba cyagukoreye ibintu mu gitondo. This man. Madamu ndambiwe agasuzuguro ka so buri munsi mu gitondo. Tugomba kwimuka hano hantu. Hanyuma se kubera iki Tugomba niba aje gusaba icumbi, njye nabumvaga rega ukuntu mwatonganaga ubundi. Tugomba Ntabwo kwimuka mbyumva hano. neza. Uri kunyumva? Tugomba kwimuka, kino gisaza kigasigara hano kikazapfa nabi, uri kumva? Kucyumva ko papa yapfa nabi? Apfe nabi. None se buri munsi musanze Hanyuma ganya- se njye data naramuka apfuye nabi, ni iki kintu byibura njye kizakimamiriza yuko abapfuye se ushobora sawa. kwemera yuko njye ubwanjye nazasaza neza cyangwa nazasazana nawe? Urashaka? None se buriya se ashaje neza, nawe nusaza nabi birakureba. Ariko uzaba wabigizemo uruhare. Ndamaze, ngomba kwimuka, kandi nta n'ikindi kintu nyivugana nawe, ngomba kwimuka. Yewe, uraho neza, mukomere cyane. Ese jya unsuhuza, haguruka unsuhuze, ntabwo muba mudukumbuye? Yeye, komera. Yego sha, mbe burya uzi ko ibijipo biba byabihishe we? I don't want peace. I want problems always. Haguruka turebe. Niko bo jewe rero ako bacaguriraho abakozi nk'abo. Niyo bacagurira abakozi beza nk'abo. Wa mukobwa wavuye ikibungo, sibyo? Cyangwa i Kayonza? Reka nkomeze mfure. Oya, wifura, ariko uramfurana turabona koko. Barambwiye ngo ngewe ugomba kunyitaho, ukantunga ubuzima bwawe bwose, ukanyitaho, ukampa icyayi. Ndashaka icyayi cyo kunywa hano, barambwiye ngo nze ukimpe. Bashaka icyayi? Eh. Ntacyo. Ni iki? Reka mbanze njye gukaraba mbone nze nkugurire. Eh. Kibere. Ewe, gira vuba, gira vuba, nanjye ndaba nkufure nkutegereje. Yeee. Koga makesesha, ariko ntacyo nawe. Jya aho ngaho, jya aho ngaho. Injiramo. Ese uba uri gukingara? Iri gukinga ngo batakubona kandi ari njye uhari. Ntabwo biba byoroshye. Yampaye nka we. Ndi kumesa. Ndi kukumesera. Yesu we. Ndi kumesa. Jesus! Wazipfuye ariko mwana wa. Ako muze, ubu mbanze nkubaze, ubundi uri papa urinde? Neza. Reba ukuntu uri kunsebya. Sinakubyaye mbyumva njyewe, wimbwira inu. Oya, ntabwo Ariko ibi kuko mwakomeje gusakuza muri mu biki? Mbabarira umbwize ukuri, ibaze ko nsanze sobukwa ahengereza umukozi muri dushe. Nakubwira mada, niko muzima, wari uri mu biki? Ega nanjye buramba mbishaka. Ibiki se? Hasi ubwo mwagiye ubu mbajijwe n'umwana w'imyaka Mwana 2 nyagasani. N'ibiki ubu murabiyobewe? Umwana w'imyaka 2 ninde? Nyine niwe mbaje ku buryo ngo mubaza ngo ibiki, nimba mbishaka nkaba narindi inyuma y'intuza ari koga, ubwo nyine ibwira ibyo nshaka. Ariko muzi Bisobanure, vuga inka mu mazina yazo, uvuge icyo wari ugamije n'icyo wari ugendereye. Njye nashakaga gutanga ubufasha. Ubufasha bugenda bute? Hano hari Croix Rouge yahimukiye? Oya, njye nari kumuha isabune cyangwa arata. Mada, urabizi. Kugira umubyeyi nk'uyu Mbabwire, mwana mada. we. Dore uyu witwa so, nubwo ashaje, ndaje mujyane gereza ari hamwe, nta n'undi mwanzuro uhari. Umva muze, ndaje mujyane Mageragere, nta n'ikindi gisubizo naguha, ko ibyo ukora wazana Ubuse byandura koko. ku bandi bana bakiri bato ukabasagarira. Aho kugira ngo Umusaza njyewe, aho kugira ngo muvuge ngo muranjyane Amageragere, mwamazi. Wagize iki? Mwamazi, ndi kubibona. Twaguhaze kubwo Twaguhaze. gufata abana nabi. Wowe ubwawe niwe uri kwihagira, kuko uri gutuma n'umuntu do. Ahasigaye ndumva ungeza aha. Aho kugwa gereza rero sasa, njye nzagwe ku gati. Hama hano nkwice. Ese, Hama hano uyice. nkwice. Unyice. Reka Ubu nkwice. si uru rugo koko. Reka atakugoshe. Wetin be this? Wetin be this? Wetin be this? Jesus, Jesus, Jesus.